Yes, reka nongere kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana na inshuti mukuru ngo wasemo kuzajya ubana natwe umunsi kuri makuru ndetse nibiganiro by'imikino tubategurira ndetse tukabagezaho umunsi kuwundi tukaza kuba tubabwira ngo bimize bite ese nuko kwa makuru ukuri kwa makuru ari haravugwa hirya no hino tugiye kurebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye biri kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sport wari umukino w'umunsi wa 21 wa Championa aho ama ekipe yakomeje kugenda awukina ekipe ya Rayon Sport mu buryo bugoranye cyane yaje gutsinda ekipe ya Etoile de l'Est ku minota 89 igitego cya Muhire Keve cyaje guhesha insinzi ekipe ya Rayon Sport biza kurangira Rayon Sport icyuye amanota agera kuri 3 yose bikomeza kuyicaza ku mwanya wa kabiri bidasubirwaho kuko Musanze Football Club yamaze kubitsikira inganyiriza imusanze igitego kimwe kuri kimwe ibyinshi byo kugenda bitangazwa muri ekipe ya Rayon Sport na makuru yakomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uyu mukino bavuga bati umutoza Julien Mete Numuhanga ukomeye cyane ngo kuko yaje asanga ekipe isa niyasenyutse deni hanyuma nawe akoresha ubuhanga bwe kuko ukurikije lineup yari yabanjemo ku munsi wejo wabonaga ko rwose ekipe ubona ko isa nkaho itegeranye neza gusa uko yagenaga kuri remplacement wabonaga ko igitego kiraza kuboneka ikibazo ari kigihe ngirageje gukunyuriramo ibyaranze uyu mukino ariko tugiye kwinjira mu makuru agezweho muri iyi ekipe yambara ubururu n'umweru ndabanza kukwibutsa ukanda kuyo buto iri munsi ya subscribe kugira ngo ujyubana natwe mu kamirwa makuru ndetse n'ibiganiro tugutegurira ndetse tukagugezaho umunsi kuni iki kintu ushaka kujya muri groupe yacu ya WhatsApp ya Verite TV uratwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp ya 0972078588 tuguhereze ni kuhite winjira muri iyi groupe Rayon Sport rero yatsinze Etoile de l'Est igitego kimwe ku busa ari nako byagenze Gasogi United itsinda Gorilla Football Club mu mikino y'umunsi wa 21 ya Championa imikino yabaye ku munsi wa 3 tariki ya 17 Gashyantare umwaka wa 2024 mu bice bitandukanye by'igihugu umukino wa Gasogi United na Gorilla Football Club watangiye ekipe ya KNC isatira bidatinze ku munota wa 10 Modeli Akbar atsinda igitego cya mbere ku ishoti rikomeye yateye umunyeza mu Matumele Arno abura aho umupira unyuze iyi ekipe yakomeje gukina neza ari nako yiharira umupira cyane ku rundi ruhande Gorilla Football Club umukino wari wayigoye kuko muri iki gice yakoze impinduka zigera kuri ebyiri ariko Derek wige nyine yaje kuba agira imvune yasimbuwe na Nsengiyumva Mustafa mu gihe Nsengiyumva Samuel mu mukino wananiye yatanze umwanya wa Nshimimana Tarsise mu minota rero ya nyuma y'igice ama ekipe yombi yakomeje gusatirana ubwo nyine ndavuga iminota ya nyuma y'igice cya mbere amakipe yombi yakomeje gusatirana ariko igitego kirabura igice cya mbere cyarangiye Gasogi United yatsinze Gorilla Football Club igitego kimwe ku busa Gorilla Football Club rero yasubiranye imbaraga zikomeye mu gice cya kabiri itangira gusatira cyane ishaka igitego cyo kwishyura mu minota 75 Gasogi United yongeye gusubira hejuru iyo wari umukino cyane ko impinduka yakoze za Mugisha Joseph ndetse na Sereri Somba zayifashaga mu buryo bukomeye cyane Gorilla Football Club rero yakomeje gusatira ishaka igitego cyo kwishyura ariko umunyeza mu Ibrahima Dauda ayibera ibamba umukino warangiye Gasogi United itsinze Gorilla Football Club igitego kimwe ku busa iyi ekipe yongera kubona insinzi nyuma y'imikino ine idatsinda ni mu gihe Gorilla Football Club ikomeje kujya mu mazabira kuko yujuje imikino itanu idatsinda itaninjizamo igitego kimwe gusa rero Gasogi United yahise ifata umwanya wa 8:26 mu gihe Gorilla Football Club igeze ku mwanya wa 13 igeze hari ndimuka n'amanota 21 Ninako kandi undi mukino wari uhanzwe amaso cyane ni umukino wa Rayon Sport yasuzuguyemo cyangwa se nyine yaje gutsinda Etoile de l'Est hari ya Ingoma ni umukino umutoza wa Rayon Sport Julien Mete yari yahinduye ekipe cyane abanza mu kibuga abadasanzwe babona umwanya cyane nkamvuye kuri Emmanuel Manu Mugisha Francois Master Paul Gomez ndetse na Iraguha Haji ibi byatumye Murera igorwa cyane kuko yagerageje uburyo bwinshi bw'ibitego ariko biza kuba
ibitego bibura. Kapiteni Muhire Kevin nkuko nabikubyiye yaje kwinjira mu kibuga ku munota wa 55 abo nyine abaribwo itangira gukina no kugerageza ubuka nyine amashoti imbere y'izamu byaje gutuma ku munota wa 89 Yusef Rabe yahaye umupira Kalisa Rashid Prito yawuhaye Muhire Kevin awutanga kwa Kalisa. Kalisa wahise amusubiza neza cyane usanga nyine awutira mu rubuga rw'amahina acenga umunyezamu Muhire Kevin atsinda igitego. Umukino warangiye Rayon Sport yatsinze Etoile de l'Ouest igitego kimwe ku busa. Murera yagumye ku mwanya wa 42 irushwa nyine amanota ubwo nyine yarushwaga amanota 3 mu gihe APR Football Club iteri yagakinye umwanya wa 21 wa Championa. Gusa nyine kuwutsinda ahita hajyamo amanota 3 nk'ibisanzwe. APR Football Club ni ya mbere. Etoile de l'Ouest ikomeje gukomanga ku muryango w'icyiciro cya kabiri kuko iracyari ku mwanya wa nyuma n'amanota 13 yonyine. Indi mikino yabaye uwo munsi mukura yatsindiye Sunrise Nyagatare ibitego 4 byose kuri 2 mu gihe Musanze yanganyirije iwayo na Etincelles igitego kimwe kuri kimwe. So byinshi birakomeza kugenda biva mu mikino y'umunsi wa 21 wa Championa turi kugira ngo tugende tubibatangariza ndetse nari makuru ari kugenda avugwa hirya no hino mu mupira nyarwanda. Tugiye kwinjira muri ekipe Prosper ariko ndabanza nkusomere cyangwa se nkubwire bimwe mu bitekerezo abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport batanze nyuma yuko ekipe ya Rayon Sport itsinze biguranye cyane ekipe ya Etoile de l'Ouest ariko igitego kikanaza kuba kiboneka. Hari uwagize ati mba mbabona Muhire Kevin afite share muri timu yacu kuko akina na ubushake pe. Undi yagize ati mba mbona tuzagitwara. Undi yagize ati ubundi Rayon Sport niyo yanjye kandi narayike mumpa were yo Rayon Sport yanditse ibintu bidasomeka hano ntabwo nabisoma. Undi yagize ati turagitwara yes sinzi impamvu ndi kubyiyumvamo. Undi yagize ati congratulations my team. Undi nawe araza ravuga ati Yusef akwiye first 11 mu yandi magambo nyine akwiye kujya aba kuba ari muri 11 babanza mu kibuga. Undi yagize ati umuzamu Kadime ni sawa cyane. Undi yagize ati big congratulations. Undi yagize ati niyo murera sha bavuze. Undi yagize ati congratulations. Undi yagize ati umwuka wari waheze ariko turahikuye kabisa. Undi yagize ati congratulations murera yacu. Undi ati uyu mutoza arabizi. Undi yagize ati mbega basore we muri intwari pe. Undi yagize ati keep up the good work gikundiro nyina ati muhozo ku kazi keza muba mwakoze giko. Undi ati big congratulations my favorite team. Undi yagize ati big congratulations my favorite team. Undi nawe rwose nawe ntabwo yihereranye amaranga muti maye yaje agira byinshi atangaza rwose unti murera yacu izabikora. Ibi ndiho ndasoma si bitekerezo byanjye ni bitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sport bagiye batangaza ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bishimira insinzi y'ekipe ya Rayon Sport. So reka duhite twinjirana n'andi makuru ari muri ya Rayon Sport yuko nyuma yo gutsinda uyu mukino ubuyobozi bwa ekipe Rayon Sport bwahise bwishima mu buryo bukomeye cyane ndetse n'abakinnyi bari mu mwuka w'insinzi bari muri morale. Umutoza Julien Mete mu minsi yasize nibwo yatangaje amagambo akomeye cyane ubwo yagiraga hano mu gihugu cy'u Rwanda ati twe nka Rayon Sport tuzakura ibyacu dusigare dutegereza rezilita ziri buve ku ma ekipe duhanganye cyangwa se ama ekipe aturi imbere. Ni byinshi byakomeje kugenda bitangazwa kuri uyu mutoza Julien Mete ko ari umuhanga cyane kandi ko azakora byinshi bigiye bitandukanye kandi bikomeye muri ekipe ya Rayon Sport n'uwo guherezwa umwanya wo gukora ibye mu murongo we kandi atuje kugira ngo arebe uko ekipe yayizahura. Yaje asanga ekipe yarabuze Musa Isenu yarabuze Ogiera Rwatubyaye Abdul ibura byinshi bigiye bitandukanye kubitira kubura Eritier Ruvumbu Nzinga bityo ekipe ubona isigara ifite ibihanga cyangwa se nyine ifite imyanya itarimo abakinyi. Niyo mpamvu umutoza ubona ko 11 bahoraho ari kugenda bashaka kuri imikino iba atari grand rendezvous avuga ati reka mpereze umwanya abadasanzwe bakina kugira nabo mbarebe bityo mbashe kuba nafata 11 banjye bahoraho. Nubwo ekipe nk'iyi ya Rayon Sport itegeranye kubona 11 bawe bisa nk'ibigoye. N'umutoza ukomeye n'umutoza umutaketisie abakunzi ba Rayon Sport benshi ubona ko bavuga ati ubundi icyo twaburaga ni umutoza ubundi
Rayon Sport ikaza kuba ibitwara. So nyemera duseza ngaturaza gukora andi bakuru ari buze kubagezweho muri equipe Rayon Sport ndetse no hirya no hino mu equipe ajya atandukanye turabashimiye cyane.